Wowe ugiye hehe? Ngiye kuvoma, sibona ko amazi yabuze hano mu gipangu? Garuka hano, garuka hano urebe ujya kuvoma, haracyari kare, garuka. Hanyuma se reka nkubaze, ubundi ibyo ni ibyo ucigatiye? Aka ngaka, aka ni agatambaro k'umutego bita umushongi wa kamambi, ni sarongo wa kamaye. Hanyuma si iyo mitego uyizanye hano mu rugo gukora iki? Nyine nagiye kwa sarongo musobanurira ikibazo mfite, mubwira ko banyibye amafaranga, arakama, arangije arambwira ngo ndashyiramo umusatsi wanjye, nshyiremo n'urwara rwanjye, namwe nshyiremo imisatsi yanyu n'inzara zanyu, ngo ubundi mbicuguze birahita bikora ifoto, binyereka ifoto y'umuntu wanyibye amafaranga yanjye. Ariko iby'abapfu birirwa n'abapfumu koko. Kuseka se? Ubwo rero nawe ibyo wabyemeye? Ndabyizeye nyine, ndamwizeye. Sarongo se si umuganga? Kandi nibitanakora natangiye kureba wa muganga wundi waraguriye mama Edi muri ya filime bita Umuturanyi, harya wa wundi bamwita Tamuwa, niwe ndahita njya kureba. Mama Edi se ko yashakaga kugarura umugabo we yakundaga, nawe urashaka kugarura umugore wawe ukunda. Niba ari umugore wawe ukunda ko mpari, ibyo byose ni iby'iki? Yego nyine uri umugore wanjye pe, ndagukunda, ariko nyine nubwo nkukunda ntabwo nkukunda kurusha amafaranga yanjye mwatwaye, niyo nshaka kugarura. Si ubundi ko mperuka usenga, ni gute wagiye mu bintu by'abapfumu? Hanyuma se namwe ko mperuka musenga, ni gute mwagiye mu bintu byo kunyiba amafaranga? Cyangwa mwibagiwe ko kwiba ari icyaha? Ariko uzi ko ibyo bintu byo kujya mu bapfumu bizatuma utajya mu bwami bw'ijuru? Hanyuma se mwebwe amafaranga yanjye mwanyibye niyo muzakatisha mwita ikibajyanayo? He, ibyo bintu niyo bakubwiye byo kuvanga inzara n'imisatsi ntabwo biri buvemo, kuko umuhungu wawe ntawe uhari. Papa, dore nguru urwara rwanjye n'umusatsi nari mbizanye, shyiramo turebe iyo foto. Njyewe rero ntabwo biri bukunde, ntabwo byakunda kubera ko nta kupongere mfite, kandi urwara rwanjye ntabwo njya nducisha amenyo. Ubwo rero urwara rwanjye ntabwo muri bubone. Niyo mpamvu nyine nanjye naciye ku isoko nkabanza nkazana kupongere ngo hatagira ikiza kugorana, kandi n'umusatsi ntugire ikibazo, nazanye imakasi.